Ese nkora iki? Nese ubwo koko namwe mwamfashije koko, namwe koko? Jesus is Lord. Jesus is Lord. Arya ngo nuko nataje muri siporo nambaye ikote, nicyo cyatumye unyica. Rwose afana, ntabwo rwose, ntabwo nakwishe. Nakubwiye. Ushatse kuvuga ko nataje muri siporo nambaye bogisa, mvanamo amara n'ibifu byose uta hanze. Amaraso afana, ntabwo nigeze amara yawe. Nakubwiye, ceceka aho ngaho. Ese nkora iki se? Windeba. You know you can be prosecuted for that. Utandeba. Jesus is Lord. Nese nkora iki se? Nese nkora iki, fande? Nkora iki basi? Ziba aho ngaho. You know you can be prosecuted for that. Ibintu nk'ibi biri. Yego fande. Hano ngaho mfite inkovu, urayibona? Nese fande, barakurashe se? Ziba. Nari ndi mu ikosi, isazi iranyarira kandi Sa- iyo sazi ndayishaka. Urayishaka? Nese urabona nabona koko fande amasazi koko najya gushaka isazi? Nakubwiye, bitabaye ibyo Bami. Ufite kunsobanurira match y'Amavubi na Guinea kandi uyisubize inyuma. U Rwanda nirutaha, ndakuvanamo ururimi nduhereye mu What? Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Nakubwiye ziba. Eh? Kandi uyinsobanuriye mu Mu Gifaransa. Gifaransa rwose fande, ko nta Gifaransa nzi. Eh? Ako ntacyo, aho gushaka isazi reka nze nsobanure, nta kibazo rwose fande. Match y'u Rwanda na Guinea mu Gifaransa. Aya. Oh! Kagere Medi, Kagere Medi. Ah, Kagere Medi, Kagere Medi. Rwatubyaye, Rwatubyaye. Igifaransa. Ni oya boss. Cyangwa nta nubwo ufana u Rwanda? Umva, ndarufana rwose, mfana Amavubi, umva rwose. Ah, okay, tukaba dusubiye hano mu kibuga. Nakubwiye ati mvugira Igifaransa. Igifaransa ndetse komeza nyine unyibutse rwose fande. Haje Igifaransa ni gute? Jya muri mood ya match. Ndetse fande, ka nyibutsa se Agafaransa gakeya. Komati tape. Oh, aya. Comment tu t'appelles? Rwatubyaye, Rwatubyaye, comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Rwa. Icyo ni Igifaransa. Yo, comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Rwatubyaye, Abdul, Rwatubyaye, anasikiliza mpira kwasi. Icyo ni Igifaransa cyangwa ukuvuga Igiswahili. Nese fande, uzi Igiswahili? Ndakizi. No. Aya. Oh, comment tu t'appelles? Tukaba dusubiye mu mupira, dusubiye mu kibuga hano rwose i Wembley Stadium, aho u Rwanda Amavubi rwose byahuye na Guinea. Rwatubyaye Abdul ahereza Sugira, Sugira Ernest, Sugi. Harya fandi, nyine Igifaransa ni gute? Bya bindi je m'appelle n'iki n'iki. Mise mbimenye. Ya nari mbizi. Okay. Tukaba dusubi Jovu, Je m'appelle niki niki. Ah, Rwatubyaye Abdul ahereza Je m'appelle niki niki. Byiri. Je m'appelle n'ukina match gusa. Nese Nese niki niki we ntawe uzi. N'iki n'iki nawe ntabwo akina umupira. Nese ko ndi Umunyarwanda nkaba nkunda u Rwanda, waretse nkayogeza koko mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ko aribwo n'abaturarwanda bose bari bubyumva. Ariko haragira igitego numva kigiye hanze, ndagukata ururimi nduhereye mu nda, uri kunyumva? Nta kibazo rwose fande. Aya, tukaba tugarutse mu kibuga rwose hano i Wembley Stadium, hano turi mu Bubirigi. Rwatubyaye yongeye gufata umupira, Rwatubyaye Abduru, ahereje Sugi, Sugira Ernest, Sugira imbere y'izamu, Sugira, Sugira, Sugira byinshi we, Sugira go hanze, Sugi. Ibyo nagiye igitego cyawe. Nako nari mbabesha, igitego kikaba kigiyemo. Amavubi 1, Guinée 0. Abasore ba Guinée barongeye bafashe umupira, baragiye. Kuriya musore wa Guinée bamwita nde? Bamwita nde? Bamwita nde? Umusore wa Guinée bamwita Guinée. Guinée afashe umupira, ageze imbere y'izamu. Go! 1-1. Hanze, ikaba ari kona y'igihugu rwose cy'u Rwanda, kona y'Amavubi igiye guterwa na Byiringiro Lague. Lague hagati mu rubuga rw'amahina, Lague acenga babiri, acenga batatu, byanjuwe Lague. Lague bamukorera ikosa, ariko umusifuzi aravuga ati: "Wapi rwose, ntabwo nshaka n'iki n'iki." Byiringiro Lague arahaguruka, acumbagira. Iki ni iki se? Go! U Rwanda 2. Hanze, hanze, hanze! Sinzi abasore b'u Rwanda ikintu babaye. Nakubwiye, u Rwanda ni rutaha. Rutaye se nese baragumayo. Aya penaliti y'igihugu cy'u Rwanda rwose igiye guterwa na kapiteni akaba na defanseri w'ikipe y'u Rwanda, Bakame. Bakame niwe ugiye gutera rwose iyi penaliti, kapiteni w'igihugu cy'u Rwanda. Bakame ni kapiteni w'igihugu cy'u Rwanda, akaba na myugariro, akaba nyine Bakame ni n'umushoferi nyine utwara Amavubi bagiyeyo, niwe wabatwaye, niwe ugiye gutera iyi penaliti. Bakame nkaba ndi kubona ari kwitegura rwose. Bakame, aya Bakame nkaba ndi kubona rwose ari kwegera inyuma nka metero nk'ebyiri rwose kugira ngo atere iyi penaliti. Bakame agiye kuyitera. Nkaba nari ndi kubibutsa rwose ko hari umuhanda uri kubakwa mushasha hano muri Jari, ni umuhanda mwiza. Ibyo muhanda ninde ubikubajije? Neza, nari ndi kwamamaza rwose. Ndetse ntabwo uzi ko iyo bari kogeza bagomba gucamo n'akanya ko kwamamaza. Arawuteye ba Goal! Hanze! Ese fani ngende, abasore b'ikipe y'u Rwanda rwose sinzi nese. Katurebe, ni kufura ya Guinea rwose, iri ahantu habi nko muri metero nk'eshatu. Gol, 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 gol! Sosoma! Oya, nako Sosoma ntayirimo rwose, ntayirimo. Ngaho reka dutsinde igitego cya nyuma rwose, duhite tugira ute, duhite dusoza match, sibyo fane? Reka turebe, reka turebe, reka turebe, reka turebe. Byiringiro Lague, Byiringiro Lague, sefu, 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 aragiye! Aragiye, aragiye! Byiringiro Lague ahereje, ahereje, ahereje Masami Vensa, Masami Vensa, Masami Vensa, Masama aratera, Mashami hanze! Mashami Vensa sinzi ikibazo afite, hanze! U Rwanda, match ikaba irangiye, rukaba rugiye gufata indege rwose rusubiza mu Rwanda. Guinea ikomeza, u Rwanda ruvamo. Sinzi, u Rwanda ruratsinzwe bose. Ubundi kwisha. Eh? Kwisha, ugiye gusanga se uri mu ijuru. Nakubwiye, u Rwanda ni rutaha. Ese ngaho fana, reka rwose mbanze nsezere n'abakunzi. Aya namwe ubu muri kundeba, nkaba mbasezeyo, mukaba mutazongera kumbona. Bye bye, reka nanjye mbe nagenda n'Amavubi nuko nyine. Muze mukajyana.